kavyo. Salama Matuza. Meza bites. Afresh Matuza. Ndabo n'uburyoshye sha. Ni rere hano ndi chatinga n'ibyana nanjye arako arabusaza. Umbase. Ariko nagushakaga mana. Ndahari ari nagushakaga bya hatarubye. Wambira nakibazo. Sasa ndagira ngo. Umbira amagambo ngomba kwitwaza atazagira umuntu camijisho ku buryo. I'm going to go to the restaurant. Kandi urana ibintu byo kujya mu mugi bira nta utabisobanuki nagwa bimenye inzara yazahagutse bihagarika ni ibintu toilette ni ibintu bijyanye no kwituma restora kujya ibyo ni ibintu binegere ibyo ngibyo uramutsibiza ibindi byo nawe urumuntu umujya ugende menya toilette na restora toilette na restora ibyo ngibyo ugomba nibyo nuko ugenda ibyo mbizi se bwo byo byananira ndi toilette na restora Matuza ahubwo umva ejo uraducitse abantu giye mu mugizi ah sa matuza ndi ku rufito ah wenda nuzanyibuka musaza eh wenda ndahita nguza na cyagikobwa cyarakunaniye kwa nta kintu wibereye ah uzakora cyane sarima ah matuza nari uzagira ugendo nziza sha sawa matuza Mr. Garafri, you have amaherezo yacu ubona kuba muri uyu mugi ari uku tutangira twiba amaboro nitwibateje ikibazo muri uyu mugi nkawe uvuga ko wabutumara iki ngiye kintu nabamarera rero no gushaka aho twiba basi tukareba uko twaba muri uno mugi none nta kundi twabigenza tukaziba se kugeza ryari gukomeza kwiba hangawa abana kwica ahubwo mane ngiyewe hari umugabo numvishe bavuga ngo ariko sinasobanukiwe ariwe ariko nagiye kurusengera umunsi umwe nyine cyagenewe nakijijwe nyine nawe urabizi ariko numvise abamuvuga mbese petitiye ngundangira uwo mugabo atuye hehe ni bwoko ki ngundira ugenze gute ariko ubuzima tubuvemo uwo mugabo rero ngiye ucyagenda nakijijwe wa mutsi nyine nagiye gusenga nyine umunsi iyo ujya mu rusengero urabizi ngiye se sinajya gajya gusenga ku mutsi umwe byarabaye nagiye nyine mpura n'abantu bavuga ngo umugabo Yesu sinzanatuye sinabashije kubaza karitsiye atuyemo muri makeya gusa bambwiye izina rye numva ko bavuze ngo ni Yesu ntabwo nabo bajenga atuye hehe ngo akora iki nta na kimwe nzi muri business akora kandi ngatanga byose atanga byose niko nabyumvise icyo cyose twagikora ariko tukamushaka uwo mugabo tugomba kumushaka ubwo reka dushake umuntu wabidufashamo ahubwo se turamukora rero akusubundi twabaza abakomisiyoneri ntibamubona ariko nibyo koko hari umukomisiyoneri nzi ukora akazi neza ashaka kumudushakira ubwo ni ukuvuga ngo tujye kujya kumushaka kabizi turamushaka kumbona mugenda mukebaguza shamuri mu bipangu by'abandi bite byanjye ntabwo muri abajura ntabwo turi abajura none ko mugenda muri mu bipangu by'abandi murashaka iki hari umugabo umwe dukeneye hano uwuhe mugabo dukeneye umugabo w'umukomisiyoneri umukomisiyoneri ako kazi ni akangenda umukomisiyoneri muzabaze hano hose umuntu bita komisiyoneri matuza bazamukwerekana ingewe sha matureka nkubaze tuguha akazi wagashobora umva reka mbanze nkwibwire nk'ubugize gutya ukambwira ngo nshake imbwa yawe ukaziyo niho guhumbya urumva ukaziyo noneho ikindi nanone ushobora kumva utere dore matuza mfite ikibazo umugore wanjye yaragiye reba uko ngira ntushakire umugore wawe ukaziyo nikoza hariya nkamukuzanira ngewe ubaka akazi ko kwagashobora umugore wawe ukaziyo ngimbwa yawe ukaziyo aka kazi ko ikindi se tu nk'ubu ushobora kugenda hariya ugasitara ukikubita hasi ijisho rikavamo kuzanira n'ijisho rya okazio ukaba ukora muri iyo minsi cyane ni kigali barabyambwenge mamaze imitsi umamaze ubu nawe uje kuvuga ngende komisiyoneri ngende komisiyoneri kuva papa yanavuka asanze aka kazi ngakora none wowe urashaka kuba ngiye komisiyoneri wawe yavuka uransuzugura papa yavutse asanga ukura ahubwo mumbwira akazi vuba vuba tugakore bantu